Yesu nashimwe bene data bakundwa bavandimwe muri Kristo Yesu nongeye kubasuhuza mbifuriza amahoro ya Yesu Kristo. Haleluya. Nongeye kugira ubuntu bukomeye bwo gukomeza gushyira ijambo ry'Imana mu majwi. Kuko byakunze kugaragara ko abanyafurika cyane cyane ngo abanyarwanda badakunda gusoma ahubwo bakunda kumva. Niyo mpamvu muri ibi bihe by'imperuka Imana ikora uko ishoboye kose, uburyo bwose bushoboka yabukoresha kugira ngo hatazagira uzagira icyo yireguza. Nanjye umujaho wa Yesu Kristo nkaba n'uwanyu ya uyu murimo Mwuka Wera azawumfasha kandi uzabyara imbuto nyinshi. Haleluya. Rero tugeze kuri gahunda ya igitabo cya Nehemia. Igitabo cya Nehemia. Nehemia muramuzi. Haleluya. Muri kumara mwene so uko mubimenyereye muri bwa ya Maria Esther. Cyenda z'ukwezi kwa 12 umwaka ni 2018 Bibiliya mu majwi tugeze ku gitabo cya Nehemia. Isezerano rishya ryararangiye. Ushaka igitabo icyo ari cyo cyose cyo mu isezerano rishya yandika muri YouTube imbuzi iherezo ry'ibihe akandikamo igitabo akeneye. Haleluya. Twatangiye rero isezerano rya kera nahereye kuri Danieli, Ezra, ubu ngeze kuri Nehemia. Karibu na Kristo bavandimwe n'abandi bazagira ubuntu bwo gukizwa kubera kumva ijambo ry'Imana. Ikaze. Igitabo cya Nehemia igice cya mbere. Nehemia yumva inkuru z'ibyago by'i Yerusalemu. Amagambo ya Nehemia mwene Hakariya mu kwezi kwitwa Kisirevu mu mwaka wa 20 ubwo nari ibwami Shushani. Hanani uwo muri bene data yaraje hazanye n'abagabo bavuye i Buyuda. Mbabaza inkuru z'Abayuda barokotse, abari barasigaye batajyanywe ari imbohe. Mbaza n'inkuru z'i Yerusalemu. Barambwira bati abari batagiye mu bunyage bagasigara mu gihugu cy'i Buyuda bagize amakuba menshi, baratukwa kandi inkike z'i Yerusalemu zarasenyutse n'amarembo yaho yarahiye. Gusenga kwa Nehemia. Maze kumva izo nkuru ndicara ndarira mara iminsi mbabaye niriza ubusa nsengera imbere y'Imana nyirijuru nti ndakwinginze Uwiteka Mana nyirijuru, Mana nkuru itera ubwoba, ikomereza isezerano n'imbabazi abayikunda bakitondera amategeko yayo. None tegera ugutwi kwawe kumve n'amaso yawe arebe, wumve gusenga umugaragu wawe nsengera imbere yawe muri iminsi ku manywa na nijoro, nsabira abagaragu bawe b'Abisirayeli natura ibyaha Abisirayeli twagukoreye. Ni koko
Jyewe n'inzu ya data twaragucumuye, twagukiraniweho cyane kandi ntitwitondeye amategeko yawe n'ibyategetswe n'amateka yawe. Ibyo wategetse umugaragu wawe Mose, ndakwinginze ibuka ijambo wategetse umugaragu wawe Mose uti, nimucumura nzabatataniza mu mahanga, kandi uti, ariko nimungarukira mukitondera amategeko yanjye mukayasohoza, nubwo abirukanywe banyu bazabakomera isi, nzabakurayo mbateranye mbazana aho nitoranirije nkahatuza izina ryanjye. Abo nibo bagaragu bawe n'abantu wacunguje ububasha bwawe bwinshi n'amaboko yawe akomeye. Nyagasani, ndakwinginze tegera ugutwi kwawe gusenga k'umugaragu wawe, kubwo abagaragu bawe bishimira kubaha izina ryawe. None uyu mugaragu wawe umugisha, umuhe no kugirirwa imbabazi n'uyu mugabo. Kandi ubwo nari umuziritsi wa vino y'umwami. Yohereza Nehemiya i Yerusalemu. Umunsi umwe wo mu kwezi kwitwa Nisani mu mwaka wa 20 wo ku ngoma y'umwami Aritazeruzi, vino yari iteretse imbere y'umwami, maze nenda vino nyihereza umwami, kandi imbere hose sinagiraga umubabaro imbere ye. Umwami arambaza ati, niki gitumye ugaragaza umubabaro kandi utarwaye? Ibyo ntibiterwa n'ikindi keretse umubabaro wo mu mutima. Mbyumvise ndatinya cyane. Umwami ndamusubiza nti, umwami arakarama, icyambuza kugaragaza umubabaro ni iki? Ko murwa n'ahantu h'ibituro bya basokuruza habaye amatongo n'amarembo yaho akaba yarahiye? Umwami arambaza ati, hari icyo nsaba? Nuko nsaba Imana nyirijuru. Maze nsubiza umwami nti, niba umwami abikunze kandi umugaragu wawe nkakugiriraho ubuhake, unyohereze i Buyuda mu murwa urimo ibituro bya basokuruza mbone kubaka. Umwami yari yicaranye n'umwamikazi, arambaza ati, urugendo rwawe ruzaba urw'iminsi ingahe kandi uzagaruka ryari? Nuko umwami yemera ko ngenda dusezerana igihe. Kandi saba umwami nti, umwami niyemera bampe inzandiko zo gushyira ibisonga bye byo hakujya y'uruzi ngo bampe inzira ngere i Buyuda, bampe n'urwandiko rwo gushyira Asafu umurinzi w'ikibira cy'umwami kugira ngo ampe ibiti byo kubazamo ibikingi by'amarembo n'umunara w'inzu kandi n'iby'inkike z'umurwa n'iby'inzu nzabamo. Umwami arabinyemerera abitewe no kubako kwiza kw'Imana yanjye kwari kundiho. Nehemiya ajya kureba inkike zasenyutse, maze ndagenda nsanga ibisonga byo hakurya y'uruzi mbaha inzandiko z'umwami. Kandi umwami yari yantumanye n'abatware b'ingabo n'abagendera ku mafarashi. Bukeye Sanibarati w'Umuhoroni na Tobiya umugaragu w'Umwamoni babyumvise birababaza cyane yuko haje umuntu wazanywe no gushakira Abisirayeli ibyiza. Nuko ngeze i Yerusalemu marayo gatatu nijoro mbyukana n'abantu bake, kandi sinagize umuntu mbwira icyo Imana yanjye yashyize ku mutima ngo gikorere i Yerusalemu, kandi nta farashi twajyanye keretse iyari mpetse. Nuko iryo joro ndasohoka nyura mu irembo rijya mu gikombe, nkomeza inzira iy'iriba ry'ikiyoka no mu irembo rinyuzwamo imyanda, nitegereza inkike z'i Yerusalemu zasenyutse n'amarembo yaho yahiye, maze njya ku irembo ry'isoko no ku kidendezi cy'umwami, ariko ntihaboneka inzira y'ifarashi yari impetse. Iryo joro nzamuka iruhande rw'akagezi nitegereza inkike, mera ko ndahindukira nyura mu irembo rijya mu gikombe, nuko ndagaruka. Ariko abatware ntibamenya iyo nagiye cyangwa icyo nakoze, ndetse sinari nabwiye Abayuda cyangwa abatambyi n'abanyacyubahiro n'abatware, haba n'abandi bakora umurimo. Nehemiya akomeza abantu ngo bubake, mera ko ndababwira nti, mureba ko tumeze nabi, ku Yerusalemu habaye amatongo n'amarembo yaho akaba yarahiye. Muze twubake inkike y'i Yerusalemu tutagumya kuba igitutsi.
mbabwira ukuboko kw'Imana yanjye uburyo kwangiriye neza, mbabwira n'amagambo umwami yambwiye. Baravuga bati, nimuhaguruke twubake. Nuko biyungamo agira imbaraga zo gukora umurimo uwo murimo mwiza. Ariko Sanibalati w'umuhoroni na Tobiya umugaragu w'umwamoni na Geshemu w'umwarabu babyumvise baraduseka badushinyagurira baratugaya bati, ibyo mukora ibyo ni ibiki? Murashaka gukomera umwami kugomera umwami? Maze ndabasubizana, Imana nyirijuru niyo izatubashisha. Iyo kizatuma twebwe abagaragu bayo duhaguruka tukubaka. Ariko mwebwe nta mugabane, nta buryo, nta n'urwibutso mufite muri Yerusalemu. Amazina y'abubatsi. Bukeye Eliyashibu umutambyi mukuru ahagurukana na bene se n'abatambyi bubaka irembo ry'intama, barageza bateraho inzugi zaryo, baraheza bahereye ku munara wa Hameya bakageza ku munara wa Hananeli. Abagabo b'i Yeriko nibo bakurikiragaho bubaka, kandi Zakuri mwene Imuri niwe wakurikiragaho yubaka. Irembo ry'amafi ryubakwa na bene Hasenaya, batera ibikingi byaryo, bateraho n'inzugi zaryo n'ibyuma bizihindira n'ibihindizo byaryo. Kandi Meremoti mwene Uriya mwene Hakosi niwe wakurikiragaho Asana. Meshulamu mwene Berekiya mwene Meshezabeli akurikiraho Asana. Na Sadoki mwene Bana akurikiraho Asana. Abitekowa bakurikiragaho Basana, ariko imfura zo muri bo ntizagandukira umurimo wa Shebuja. Kandi irembo rya kera ryasanwe na Yodaya mwene Paseya na Mishuramu mwene Besodeya, batera ibikingi byaryo, bateraho n'inzugi zaryo n'ibyuma bizihindira n'ibihindizo byaryo. Meratiya w'Igibeyoni na Yadoni w'Umunyameronoti ab'Igibeyoni n'ab'Imisipa abo mu butware bw'igisonga cy'umwami cyo hakuno y'uruzi nabo bakurikiragaho Basana. Uziyeli mwene Harihaya n'abacuzi b'izahabu nibo bakurikiragaho Basana. Na Hananiya umwe wo mu bahanga bijize imibavu akurikira Hasana. Barenga hamwe muri Yerusalemu bageza ku nkike ngari. Kandi Refaya mwene Huri umutware w'igice kimwe cy'i Yerusalemu nawe akurikira Hasana. Yedaya mwene Harumafu akurikira Hasana aherekeye inzu ye. Na Hatushi mwene Hashabuneya akurikira Hasana. Marikiya mwene Harimu na Hashubu mwene Pahati Mowabu Basana handi hamwe n'umunara w'itanura. Kandi Sharumu mwene Haruheshi umutware w'ikindi gice cy'i Yerusalemu we n'abakobwa be bakurikiragaho Basana. Irembo rijya mu gikombe risanwa na Hanuni n'abaturage b'Izanowa, bararyubaka bateraho inzugi zaryo n'ibyuma bizihindira n'ibihindizo byaryo. Basana inkike ya mikono 1000 bageza ku irembo rinyuzwamo imyanda. Kandi irembo rinyuzwamo imyanda risanwa na Marikiya mwene Rekabu umutware mu batware Ibeti Hakeremu, wararyubaka ateraho inzugi zaryo n'ibyuma bizihindira n'ibihindizo byaryo. Irembo ry'isoko risanwa na Sharuni mwene Korihoze umutware wo mu batware b'Imisipa, araryubaka arisakara ateraho inzugi zaryo n'ibyuma bizihindira n'ibihindizo byaryo. Yubaka n'inkike n'ikidendezi cy'Isiroa aherekeye isambu y'umwami bageza ku nzuririro zimanuka ziva mu mudugudu wa Dawudi. Nehemiya mwene Azibuki umutware w'igice kimwe cy'Ibetisuri niwe wakurikiraga Hasana, ageza aherekeye ibituro bya Dawidi no kugeza ku kidendezi cyafukuwe ukageza ku nzu y'abanyamahanga. Abalewi Rehumu mwene Bani akurikira Hasana.
Hashabiya umutware w'igice kimwe cy'Ikeriya akurikira Hasani nk'inkike ye. Hakurikiraho bene wabo basana barimo bavayi mwene Henadadi umutware w'ikindi gice cy'Ikeriya. Kandi Ezeri mwene Yoshua umutware w'Imisipa akurikira Hasana ikindi gice cyerekeye ahazamuka hajya mu bubiko bw'intwaro z'intambara aho inkike ihetera. Baruki mwene Zabayi akurikira Hasana ikindi gice afite umwete ahereye aho inkike ihetera akageza ku muryango w'inzu ya Eliyashibu umutambyi mukuru. Meremoti mwene Uriya mwene Hakoshi akurikira Hasana ikindi gice ahereye ku muryango w'inzu ya Eliyashibu akagezaho inzu igarukira. Abatambyi n'abantu bo mu kibaya bakurikiraho Basana. Benyamini na Hashubu bakurikiraho Basana ahateganye n'inzu yabo. Azariya mwene Maseya mwene Ananiya akurikiraho Asana ahabangikanye n'inzu ye. Binuwi mwene Henadadi akurikira Hasana ikindi gice ahereye ku nzu ya Azariya akagezaho inkike ihetera ku nkokora. Parari mwene Uzayi niwe wasannye ahabangikanye naho inkike ihetera n'umunara wometswe ku nzu y'umwami iyo haruguru yegereye urugo rw'abarinzi. Pedaya mwene Paroshi akurikira Hasana. Kandi Abanetinimu babaga Oferi ahateganye n'irembo ry'amazi ryerekeye iburasirazuba n'umunara wometsweho. Abitekowa bakurikiraho Basana ikindi gice giteganye n'umunara munini wubatsweho ukageza ku nkike ya Oferi. Haruguru y'irembo ry'amafarashi hasanwa n'abatambyi, umuntu wese Hasana ahateganye n'inzu ye. Satoki mwene Imeri akurikira Hasana ahateganye n'inzu ye na Shema ya mwene Shekaniya umukumirizi w'irembo ry'iburasirazuba akurikira Hasana. Hananiya mwene Sheremiya na Hanuni umuhungu wa gatandatu muri bene Sarafu bakurikiraho Basana ikindi gice. Meshuramu mwene Berekiya akurikiraho Asana ahateganye n'inzu ye. Marikiya mu bacuzi b'izahabu akurikira Hasana ageza ku nzu y'Abanetinimu n'iy'abatunzi aherekeye irembo rya Hamifukadi no kugeza ahazamuka hajya ku nkokora. Kandi hagati y'ahazamuka hajya ku nkokora n'irembo ry'intama hasanwa n'abacuzi b'izahabu n'abatunzi bashinyagurirwa na Sanibarati. Bukeye Sanibarati yumvise ko twubaka inkike ararakara, agira umujinya mwinshi acyurira Abayuda avugira imbere ya bene se n'imbere y'ingabo z'i Samariya ati ziriya mbwa z'Abayuda ziragira ibike? Mbese ye bariyubakira igihome cyangwa se bazatamba ibitambo? Barenda kubaka ngo buzurizeho, bagiye gutaburura amabuye bayakura mu byavu by'ibishingwe kandi yarahiye. Kandi Tobiya umwamoni yari kumwe nawe aravuga ati nibyo bubaka ibyo ingunzu nibyurira izasenya iyo nkike yabo y'amabuye. Nuko ndasengane Mana yacu umva uko dusuzuguwe, ibitutsi badututse abari bo bihama ubatangiye banyagwe bajyanwe mu gihugu baba banyagano, kandi ntugatwikire gukiranirwa kwabo n'icyaha cyabo ntikigahanagurwe imbere yawe kuko babakigusha kububatse. Nuko twubaka inkike yose turayihuza, ariko yari igicagase kuko abantu bari bagize umwete wo gukora. Bukeye Sanibarati na Tobiya n'Abarabu n'Abamoni n'Abanyashidoni bumvise yuko umurimo wo gusana inkike z'i Yerusalemu ujya imbere kandi yuko ibyuho bitangiye kwicwa bararakara cyane, bajya imigambi bose uko bangana ngo bajye kurwanya b'i Yerusalemu babatere imidugararo. Ariko twebwe dusenga Imana yacu dushyiraho n'abarinzi
bokubarinda kumanyona nijoro bubaka biteguye kurwana. Hanyuma Yuda aravuga ati, abikorezi bacitse intege kandi hariho ibishingwe byinshi, nuko ntitukibashije kubaka inkike. Abanzi bacu baravuga bati, ntibazamenya, ntibazitegereza kugezaho tuzabatungurira tukabica tukabuza umurimo gukorwa. Kandi Abayuda bari baturanye n'abanzi bacu bavuga ku musozi hose bakajya batuburira, ndetse batuburiye ibihe 10 ngo tugaruke aho bari. Nicyo cyatumye nshyira abantu inyuma y'inkike mu gihome no mu mpinga, nkajya mbashyira hamwe n'ab'imiryango yabo bitwaje inkota n'amacumu n'imiheto. Nitegereje ndaguruka mbwira abantu b'imfura n'abatwaye n'abandi bantu bose ntimubatinye, mwibuke Uwiteka umwami ukomeye uteye ubwoba. Murwanire bene wanyu, abahungu n'abakobwa banyu n'abagore banyu n'ingo zanyu. Nuko abanzi bacu bumva ko bizamenyekanye muri twe kandi yuko Imana yahinduye ubusa imigambi yabo, maze twese dusubira ku nkike, umuntu wese asubira ku murimo we. Uhereye ubwo abagaragu banjye bamwe bakomezaga gukora uwo murimo, abandi bakenda amacumu n'ingabo n'imiheto n'amafurebo n'ibyuma, kandi abatware bari inyuma y'abo muryango wa Yuda babavuna. Abubakaga inkike n'abikoreraga n'abakoreraga umuntu wese yakoreshaga ukuboko kumwe ukundi gufasha intwaro y'intambara. N'abubatse umuntu wese yabaga afite inkota ye mu rukenyerero akubaka ameza atyo, n'uwavuzaga ikondere yabaga iruhande rwanjye. Maze mbwira imfura n'abatware bandi n'abantu, umurimo urakomeye urakorwa hagari, kandi natwe twiciye amashinga ku nkike. Umuntu ari kure ya mugenzi we, natwe twiciye amashinga ku nkike. Umuntu ari kure ya mugenzi we, aho muzi mu ijwi ry'ikondera hose aba ariho mujya mudutabarira. Imana yacu niyo izaturwanirira. Ariko niko twakoraga umurimo, bamwe bagafata amacumu uhereye mu museke ukageza nimugoroba inyenyeri zigaragara. Icyo gihe mbwira abantu, umuntu wese n'umugaragu we bajye barara muri Yerusalemu, baba barinzi bacu nijoro, kandi ku manywa bakora umurimo. Ubwo ntitwiyamburaga imyambaro yacu, jyewe cyangwa bene data cyangwa abagaragu banjye cyangwa abarinzi badukurikiraga. Umuntu wese yajyaga kumugeza afite intwaro ye y'intambara. Abantu bitotombera uburetwa bw'Abayuda. Bukeye rubanda rw'Abayuda n'abagore babo baritotomba cyane, barega bene wabo b'Abayuda, kuko bamwe bavugaga bati, abahungu bacu n'abakobwa bacu turi benshi, reka tujye kwihahira tubone ibidutunga tubeho. Kandi abandi baravugaga bati, amasambu yacu n'inzabibu zacu n'amazu yacu twabitanze b'ingwate, dufite inzara reka tujye guhaha. Kandi n'abandi baravugaga bati, twagurije ifeza z'umusoro w'umwami dutanze amasambu yacu n'inzabibu zacu nk'ingwate. Ariko rero twebwe na bene wacu dusangiye ubwoko, kandi abana bacu nabo bava indimwe. Reka nsubire muri uyu murongo wa kane ngo ariko rero mu wa gatanu sore ngo ariko rero twebwe na bene wacu dusangiye ubwoko kandi abana bacu nabo bava indimwe n'ababo. Nyamara abahungu bacu n'abakobwa bacu tubatangaho ibiretwa, ndetse abakobwa bacu bamwe bageze mu buretwa, kandi tubuze uko twagira ngo tubacungure, kuko amasambu yacu n'inzabibu zacu bifitwe n'abandi. Numvise kwitotomba kwabo n'amaganya yabo ndarakara cyane, mperako nigira inama ubwanjye, ntonganya imfura n'abatwari ndababwira nti, muraguriza bene wanyu inyungu irenze urugero, umuntu wese aguriza mwene wabo. Nuko mbateraniriza iteraniro rinini ndababwira nti, twebweho uko dushoboye twacunguye bene wacu b'Abayuda bari baraguzwe n'abanyamahanga, none namwe murashaka kugura bene wanyu, mbese twabagura tukabatunga? Nuko baraceceka babura icyo bavuga. Ndongera ndavuga nti, ibyo mukora si byiza, mbese ibikwiye si uko mwagenda mwubaha Imana yacu? Ntimwitukishe mu banzi bacu b'abanyamahanga. Nanjye na bene data n'abagaragu banjye
twabaguriza ifeza n'ingano none ndabinginze tubaharira imyenda batubereyemo ndetse uyu munsi mu basubiza amasambu yabo n'inzabibu zabo n'inzerayo zabo n'amazu yabo ubasubiza cya gice kimwe mu ijana cy'ifeza n'ikingano n'icya vino n'icy'amavuta ibyo mwabakaga maze baravuga bati tuzabibasubiza kandi ntacyo tuzabaka tuzabigena tuzabigenza nk'uko uvuze nuko mpamagaza abatambyi ndahiriza abo bantu imbere yabo yuko bazakora nk'uko basezeranye maze nkunkumura umwenda nayo niteye ndavuga nti imana izakunkumure itya umuntu wese udasohoza isezerano imukure mu nzu ye no ku murimo we uwo muntu aba ari we aba ariko akunkumurwa akamarwaho iteraniro ryose riremera riti amen bahimbaza uwiteka nuko abantu bakora nk'uko basezeranye Nehemiya atwara abantu neza yanga kubaka ikoro kandi uhereye igihe naherewe ubutware ngo mbe igisonga cy'umwami mu gihugu cy'u Buyuda uhereye ku mwaka wa 20 ukageza kuwa 32 umwami Aritazeruzi ari ku ngoma muri iyo myaka 12 jyewe na bene data ntitwatungwaga n'amakoro y'ubusonga ariko ibisonga byambajije kera byabereye rubanda ibirushya bibaka ibyo kurya na vino udashyizeho shekeli z'ifeza 40 ndetse n'abagaragu babo batwaza rubanda igitugu ariko jyewe siko nabigenje kuko nubahaga Imana ahubwo nagiraga umwete wo gukora nubaka inkike kandi nta gikingi cyose twaguze kandi n'abagaragu banjye bose bateraniraga ku murimo kandi abagabo 150 bo mu Bayuda n'abatware babo bariraga ku meza yanjye udashyizeho abo twasangiye bandi bavaga mu mahanga adukikije kandi igerero ry'umunsi umwe ryabagamo inka imwe n'intama 6 zitoranijwe bantekeraga n'inkoko kandi uko iminsi 10 yashiraga bazanaga vino z'amoko yose ariko ibyo byose uko bingana sinabyakaga abantu b'ikoro ry'ubusonga uko abo bantu baruswaga n'uburetwa mana yanjye wibuke ibyo nakoreye aba bantu ubinyitura ibyiza udeheshwa n'ubugambanyi n'ibikangisho ibice 6 bya Nehemiya bukeye babwira Sanibalati na Tobiya na Geshemu umwarabu n'abandi banzi bacu yuko nubatse inkike kandi ko nta cyuho gisigaye kuri yo nubwo nayo ntarakinga inzugi ku marembo nuko Sanibalati na Geshemu barantumira ngo nze duhurire mu kiroriro kimwe mu byo mu gisiza cya Ono ahari ko bashakaga kungirira nabi nanye mbatumaho intumwa ndababwirana ndakora umurimo ukomeye sinashobora kumanuka na mpamvu yo kwica umurimo ngo manuke mbasange bantumaho batyo 4 nanye mbasubizane maze Sanibalati yongera kuntumaho umugaragu we ubwa 5 atyo afite urwandiko rurambuye mu ntoki kize rwari rwanditsemo ngo mahanga harimuha kandi na Geshemu aravuga yuko wowe n'abayuda mushaka kugoma ngo nicyo gituma mwubaka inkike kandi ngo urashaka kuba umwami wawe ngo niko izo mpuha zivuga ngo washyizeho n'abahanuzi bo kwamamaza ibyawe Yerusalemu ngo mu Bayuda harimo umwami none ngwino tujya inama kuko izo nkuru batazabura kuzibwira umwami nanjye mutumaho nti ibyo uvuze ibyo ntabyabaye ahubwo ni wowe wabyihimbiye mu mutima wawe bose bashaka kudukangisha bibwira yuko amaboko yacu azatentebuka umurimo ntukorwe ariko mana yanjye unkomereza amaboko maze njya kwa Shemaya mwene Delaya mwene Mehataheli wari ukingiranye arambwira ati tubonane ku nzu y'Imana imbere mu rusengero dukigize ugize urusengero kuko bazaza kukwica niko kuri joro baraza kuza kukwica ndamusubiza nti ndi umugabo ungana ntya nahunga mbese ninde mu batungana wahungira mu rusengero akikiza sindi bujyeyo ngitegereje menya yuko
menya yuko atari Imana yamutumye ahubwo yampanuriyeho ibyo kuko Tobiya na Sanibalati bari bamuguriye. Icyatumye agurirwa ni ukugira ngo ankangishe maze ninkora ntyo ngo bimbere icyaha, bahere ko bamboneho impamvu yo kumvuga nabi kugira ngo bantuke. Mana yanjye sorry mbabarire, mana yanjye wibuke Tobiya na Sanibalati nibyo bakora ibyo uko bingana. Wibuke n'umuhanuzi kazi na Wodia n'abandi bahanuzi bashaka kunkangisha. Inkike zuzura nuko ku munsi wa 25 ukwezi kwitwa Eluli inkike ziruzura. Twari tumaze iminsi 52 tuzubaka, maze abanzi bacu bose babyumvise, abanyamahanga bose badukikije bakuka imitima baca bugufi cyane barigaya kuko babonye yuko Imana yacu ari ikoze uwo murimo. Nuko iyo minsi imfura zo mu Bayuda zohereza Tobiya inzandiko nyinshi kandi iza Tobiya zikabageraho. Mu Bayuda harimo benshi basezeranye nawe kuko yari muramu wa Shekaniya mwene Ara, kandi n'umuhungu we Yehoyahanani yari yararongoye umukobwa we Meshulamu mwene Berekiya, maze bogeza ibyo yakoze imbere yanjye kandi bamubwira ibyanjye. Nuko Tobiya akajya yohereza inzandiko zo kunkangisha. Amazina y'abavuye mu bunyage ni ibice 7 biri no muri mu gitabo cya Ezira ibice 2 kuva ku murongo wa 1 kugeza kwa 70. Buke nkike zuzuye maze no guteraho inzugi ngashyiraho n'abakomerizi n'abaririmbyi n'abarewi. Nuko mpamwene data Hanani na Hananiya umutware w'igihome ubutware bw'i Yerusalemu kuko yari umuntu wo kwizerwa arusha benshi kubaha Imana, ndabategeka nti inzugi z'i Yerusalemu ntizigakingurwe hataraba kugasusuruko, kandi nibahagarara bagikumiriye bajye bakinga inzugi, muzikomeresha ibihindizo kandi mujye mushyiraho abarinzi bo mu Yerusalemu umuntu wese mu gihe cye, kandi umuntu wese yitegeye inzu ye. Umudugudu wari munini kandi mugari, ariko abantu bari bawurimo bari bake n'amazu yari atarubakwa. Hanyuma Imana yanjye ishyiramo umutima wo guteranya imfura n'abatware n'abantu ngo babarwe uko kuvuka kwabo kwari kuri. Mbona igitabo cyanditswemo ababanje kuzamuka kuko uko kuvuka kwari kuri, nsanga cyanditswemo ngo aba nibo bantu bo mu gihugu bazamutse bakava mu bunyage bava mu bajyanywe ari imbohe na Nebukadinezari umwami wa Babuloni, kandi nibo basubiye i Yerusalemu n'i Buyuda. Umuntu wese asubira mu mudugudu w'iwabo. Nibo bazanywe na Zerubabeli na Yeshuwa na Nehemiya na Azariya na Ramiya na Nahamani na Moridekayi na Birishani na Misipereti na Bigivayi na Nehemu na Bana. Umubare w'abagabo b'Abisirayeli n'uyu: bene Paroshi ni 2,172, bene Shefatiya ni 372, bene Ara ni 652, bene Pahatimowabu bo muri bene Yoshua na Yowabu ni 2,818, bene Ramu ni 2,254, bene Zatu ni 845, bene Zakayi ni 760, bene Binuwi ni 648, bene Bebayi ni 628, bene Azigadi ni 2,322, bene Adonikamu ni 667, bene Bigivayi ni 2,067, bene Adini ni 655, bene Ateni wa Hezekiya ni 98, bene Hashumu ni 328, bene Besayi ni 324, bene Harifu ni 112, bene Gibeoni ni 95. Ab'i Betelehemu n'ab'Inefota n'ab'Inetofa ni 188, aba Anatoti ni 128,
abi Betazimaveti ni 42, abi Kiriyati Yeyarimu ni Kefira ni Beroti ni 743, abi Rama ni Geba ni 621, abi Mikimasi ni 122, abi Beteli na Ayi ni 123, abi Nebo yindi ni 552, aba Yeramu yindi ni 1244, bene Harimu ni 320, abi Yeriko ni 345, abi Rodi ni Hadidi na Ono ni 721, abi Senaya ni 3930, abatambyi bene Yedaya bo mu muryango wa Yoshua ni 973, bene Meri ni 1052, bene Pashuri ni 247, bene Harimu ni 1017, Abalewi nabo naba bene Yoshua na Kadimiyeri bo muri bene Hodeva ni 74, n'abaririmbyi bene Asafu ni 148, n'abakumirizi bene Sharumu na bene Ateri na bene Talimoni na bene Akubu na bene Hatita na bene Shobayi ni 138, n'abanetinimu bene Siha na bene Hasufa na bene Tabaoni na bene Kerosi na bene Siya na bene Padoni na bene Rebana na bene Hagawa na bene Sharumayi na bene Hanani na bene Gideri na bene Gahari na bene Reyaya na bene Eresini na bene Nekoda na bene Gazamu na bene Uza na bene Paseya na bene Besayi na bene Meyunimu na bene Nefushesimu na bene Bakibuki na bene Hakufa na bene Harihuri na bene Basiriti na bene Mehida na bene Harisha na bene Barikosi na bene Sera na bene Tema na bene Senia na bene Hatifa, n'abuzukuru b'abagaragu ba Salomo bene Sotayi na bene Sofereti na bene Perida na bene Yara na bene Darikoni na bene Gideri na bene Shefatiya na bene Hatiri na bene Pokerati Hasebayimu na bene Amoni. Abaneditimu bose n'abuzukuru b'abagaragu ba Salomo bari 392, kandi aba nibo bazamutse bavitermera ni Teriharisha ni Kerubu na Adoni na Imeri, ariko ntibabasha kwerekana amazu ya basekuruza cyangwa kuvuka kwabo ngo bihamye ko ari Abisirayeli. Bene Deraya na bene Tobiya na bene Nekoda ni 642, kandi mu batambyi harimo bene Hobaya na bene Hakosi na bene Bariyazari Barizirayi washatse umugore mu bakobwa ba Barizilayi umunyagariyadi akamwitirirwa, abo bashatse aho banditswe mubabazwe uko kuvuka kwabo kwari kuri ntibahabona, nicyo cyatumye batekerezwa nk'abahumanye bakabakura mu butambyi. Umuti rushata ababwira yuko batarya ku bintu byejejwe cyane kugeza ubwo hazaboneka umutambyi ufite urimu na tumimu. Iteraniro ryose ryari inzovu enye n'ibihumbi 2,356, udashyizeho abagaragu babo n'abaja babo, umubare wabo bari 73,337, kandi bari kimwe n'abaririmbyi b'abagabo bari kumwe n'abaririmbyi b'abagabo n'abagore 245, amafarashi yabo yari 736, n'inyumbu zari 245, n'ingamiya zabo zari 435, n'indogobe zabo zari 6,720, kandi bamwe mu batware b'amazu ya basekuruza batanze ibyo gufasha umurimo. Umutirushata ashyira mu bubiko idariki z'izahabu 1,050 n'imyambaro y'abatambyi 530. Bamwe mu batware b'amazu ya basekuruza bashyira mu bubiko idariki z'izahabu inzovu 2 n'indatira z'ifeza 2,200, kandi ibyo abandi bantu batanze byari idariki z'izahabu inzovu 2.
n'indatira z'ifeza 2000 n'imyambaro y'abatambyi 67. Maze abatambyi n'abarewe n'abakomerezi n'abaririmbyi n'abantu bamwe n'abane tinimu n'abisirayeli bose baba mu midugudu yabo ndetse ukwezi kwa karindwi kwabonetse abisirayeli barageze mu midugudu yabo. Amategeko barayasobanura ni bice 8 bya Nehemiya. Maze abantu bose bateranira icyarimwe ku karubanda ku irembo ry'amazi babwira Ezira umwanditsi ngo azane igitabo cy'amategeko ya Mose ayo Uwiteka yategetse Abisirayeli. Nuko ku munsi wa mbere w'ukwezi kwa karindwi Ezira umutambyi azana amategeko imbere y'iteraniro ry'abagabo n'abagore n'abantu bose bajijutse. Ayo mategeko ayasomera ku karubanda ku irembo ry'amazi ahera mu gitondo kare ageza ku manywa y'ihangu. Abagabo n'abagore n'abandi bantu bajijutse bari baraho bose bari bateze amatwi ngo bumve igitabo cy'amategeko. Nuko Ezira umwanditsi ahagarara ku ruhimbi rw'ibiti rwabarijwe uwo murimo iruhande rwe mu kuboko kw'iburyo hahagarara Matitiya na Shema na Anaya na Uriya na Hirukiya na Maseya, ibumoso hahagarara Pedaya na Mishayeli na Malikiya na Hashumu na Hashibadana na Zekariya na Meshuramu. Nuko Ezira aramburira igitabo imbere y'abantu bose kuko yari abisumbuye, maze akirambuye abantu bose barahaguruka. Ezira ashima Uwiteka Imana nkuru, abantu bose barikiriza batamene amen, batega amaboko maze bubuka imitwe baramya Uwiteka bubitse amaso yabo hasi. Kandi Yoshua na Bani na Sherebiya na Yamini na Akubu na Shebetayi na Hodiya na Maseya na Kerita na Azariya na Yozabadi na Hanani na Peraya n'Abalewi basobanurira abantu amategeko abantu bahagazaho. Basoma mu gitabo cy'amategeko y'Imana gusoma kumvikana, barasobanura kugira ngo abantu bamenye ibyasomwaga. Nehemiya ari we umutirushata na Ezira umutambyi n'umwanditsi w'Abalewi bigishaga abantu babwira abantu bose bati uyu munsi ni umunsi werejwe Uwiteka Imana yanyu, ntimubabare kandi ntimurire, kuko abantu bose bariraga uko bumvaga amagambo yo mu mategeko. Maze arababwira ati nimugende murye inyama z'ibinure munywe ibiryohereye mwoherereza amafunguro abadafite icyo bahishiwe, kuko uyu munsi ari umunsi werejwe Uwiteka wacu, kandi ntimugira agahinda kuko kwishima n'Uwiteka arizo ntege zanyu. Nuko Abalewi bahoza abantu bose bati nimujeceke kuko uyu munsi ari uwera, kandi ntimugira agahinda. Maze abantu bose baragenda bajya gufungura no guhana amafunguro no kuganira ibiganiro by'ibyishimo byinshi kuko bamenya amagambo babwirijwe. Iminsi mikuru y'ingando bayisubizaho. Ku munsi wa kabiri hateranira abatware b'amazu ya basekuruza b'abantu bose n'abatambyi n'abarewi bateranira kuri Ezira umwanditsi, bategera amatwi kumva amagambo y'amategeko. Babona ibyanditswe mu mategeko kuko Uwiteka yabitegekesheje Mose yuko Abisirayeli bazajya barara mu ngando mu biro byo mu kwezi kwa karindwi, kandi yuko bararika bakamamaza mu midugudu yose y'i Yerusalemu bati nimusohoke mujye ku musozi muzane amashami y'imyelayo n'ay'iminzenze n'ay'imihadasi n'ay'imikindo n'ay'ibiti by'amashami atsikanye muce ingando nk'uko byanditswe. Nuko abantu barasohoka bazana amashami bacira ingando, umuntu wese ahica hejuru y'inzu ye no mu bikari byabo no mu bikari by'inzu y'Imana no gukarubanda ku irembo ry'amazi no gukarubanda handi ku irembo rya Efurayimu. Iteraniro ryose ry'abari bagarutse bava mu bunyage baca ingando baziraramo, ariko yereye mu gihe cya Yosuwa mwene Nuni ukageza kuri uwo munsi ntabwo Abisirayeli bagenzaga batyo.
ubwo habaho umunezero mwinshi cyane kandi Ezira yahereye ku munsi wa mbere w'ibirori ageza ku munsi wa nyuma asoma igitabo cy'amategeko y'Imana ko bukeye bagira ibirori by'iminsi irindwi kwa munani habaho guterana kwera nko ku itegeko rya Riri. Ubiriza ubusa bihana ibiki cyane nuko ku munsi wa 24 w'uruko kwezi Abisirayeli baraterana biriza ubusa bambara ibigunira bitera n'umukungugu urubyaro rw'Abisirayeli bitandukanya n'abanyamahanga bose barahagarara batura ibyaha byabo no gucumura kwa basekuruza bahagarara kwabo mara igice cya kane cy'umunsi basoma mu gitabo cy'amategeko y'Uwiteka Imana yabo n'ikindi gice cya kane batura ibyaha byabo basenga Uwiteka Imana yabo batura kwinangira imitima kwabo maze Yoshua na Bani na Kadimieri na Shebania na Buni na Sherebia na Bani na Kenani bahagarara ku rwuriro rw'Abalewi batakambira Uwiteka Imana yabo n'ijwi rirenga. Abalewi Yoshua na Kadimieri na Bani na Hashabuneya na Sherebia na Hodiya na Shebania na Petahiya bahera ko baravuga bati nimuhaguruke muhimbaze Uwiteka Imana yanyu uherekera kose ukageza iteka ryose izina ryawe ry'icyubahiro rihimbazwe kuko ari izina risumba gushimwa kose no guhimbazwa kose. Ni wowe Uwiteka, ni wowe wenyine, ni wowe waremye ijuru n'isi risumba yandi n'ingabo zaryo zose n'isi n'ibiyirimo byose n'amanyanja n'ibiyarimo byose kandi ni wowe ubeshaho byose n'ingabo zo mu ijuru zirakuramya. Uwiteka yamana yatoye Aburahamu ukamukura muri Uri y'Abakaludayi ukamwita Aburahamu. Reka nsubire muri aka mu murongo wa 7. Ni wowe Uwiteka yamana yatoye Aburahamu ukamukura muri Uri y'Abakaludayi ukamwita Aburahamu. Wabonye umutima we ari uwo kwizerwa usezerana nawe isezerano ryo kumuha igihugu cy'Abanyakanani n'icy'Abaheti n'icy'Abamori n'icy'Abaferezi n'icy'Abayebusi n'icy'abagira ugashi kandi ko uzagihana uruzaro rwe kandi ibyo uwo arabishohoje kuko ukiranuka. Hanyuma ubona kubabara kwa basokuruza bari muri Egiputa uwumva gutaka kwabo ko ku nyanja itukura werekana ibimenyetso n'ibitangaza kuri Farawo n'abagaragu be bose no ku bantu bo mu gihugu cye bose kuko wari uzi yuko babagiriraga nabi kubera ubwibone nuko buhesha izina ryogeye nk'uko rimeze none kandi watandukanije inyanja imbere yabo bituma banyura hagati yayo humutse ariko ababakurikiye ubajugunya umuhengeri barokera mu mazi maremare nk'ibuye kandi umanywa uwabayoboraga uri mu nkingi y'igicu nijoro ukaba mu nkingi y'umuriro ubamurikira inzira bakwiriye kunyuramo bamanukiye ku musozi wa Sinayi uvugana nabo uri mu ijuru ubacira imanza zitabera ubaha amategeko y'ukuri n'amateka atunganye n'ibindi byategetswe ubamenyesha isabato yawe yera ubatekesha umugaragu wawe Mose amategeko n'amateka bibi byo utegetse. Bashoje bahagiye kurya bivuye mu ijuru bagize inyota bakurira amazi mu rutare bategeka ko bajya mu gihugu warahiye kuzakibaha ngo bagihindure ariko abo n'abasokuruza baribona bagamika amajosi ntibumva amategeko yawe banga kukumvira kandi ntibibuka ibitangaza wakoreye muri bo ahubwo bagamika amajosi baragoma bishakira umutware ngo basubire mu buretwa bahozemo. Ariko wowe uri Imana yakereye kubababarira igira imbabazi n'ibambe itinda kurakara ufite kugira neza kwinshi ntiwabataye kandi nubwo biremeraga igishushanyo cy'inyana kiyagijwe bakavuga bati niyo mana yawe yagukuye mu gihugu yagukuye muri Egiputa bagakora ibirakaza bikabije ariko wowe kubw'imbabazi zawe zitari zimwe ntiwabataye mu butayu inkingi y'igicu yo kubayobora ku manywa ntiyabavaga imbere cyangwa inkingi y'umuriro yo kubamurikira nijoro ikaberekeza inzira bakwiriye kunyuramo kandi watanze umwuka wawe mwiza wo kubigisha ntiwabimye manu yawe yo kurya bagize inyota ubaha amazi nuko ubatungira mu butayu imyaka 40 ntibagira icyo bakena imyambaro yabo ntiyasazaga n'ibirenge byabo ntibyabyimbaga
babaga ibihugu by'abami ubaha n'amahanga babagabanije uko imiryango yabo yari iri. Uko niko bahinduye igihugu cya Shihoni umwami w'i Heshiboni n'igihugu cya Ogi umwami w'i Bashani. Kandi abana babo warabagwije bangana n'inyenyeri zo mu ijuru, ubashyira mu gihugu wabwiye ba sekuruza ko bazakijyamo bakagihindura. Nuko abana babo bajya mu gihugu baragihindura, uneshereza imbere yabo Abanyakanani bari abaturage bo muri icyo gihugu, bagabirije hamwe n'abami babo n'amahanga yo mu gihugu ngo babagire uko bashaka. Batsinda imidugudu igoswe n'inkeke n'igihugu kera cyane, bihindurira amazu yuzuye ibintu byiza byose n'amariba yafukuwe imusozi n'inzabibu n'inzerayo n'ibiti byiza byera imbuto. Nuko bararya barahaga barabyibuha, bishimira kugira neza kwawe kwinshi. Nyamara banze kukumvira barakugomera, birenze amategeko yawe, bica abahanuzi bawe baro bahamya babo bo kuba kugarurira, bakora ibirakaza bikabije. Icyo cyatumaga ubahana mu maboko y'ababisha babo bakabababaza, kuko iyo babonaga amakuba bakagutakira, warabumvaga uri mu ijuru, kandi kubw'imbabazi zawe nyinshi wabaga abo kubakiza bakabakura mu maboko y'ababisha babo. Ariko iyo bamaraga kugira ihumure, barongeraga bagacumira imbere yawe. Ibyo byatumaga ubarekera mu maboko y'ababisha babo bakabatwara. Ariko iyo bahindukiraga bakagutakambira, wabumvaga uri mu ijuru ukabakiza kenshi, kuko imbabazi zawe ariko zari ziri, ukabaha umuhamya wabo ngo ubagarure mu mategeko yawe. Ariko bakibona ntibumvira amategeko yawe, ahubwo bagacumira mu byo wategetse, kandi ariyo umuntu yakora akabeshwaho nayo. Indugu zabo zasunikaga zikadohoka, bakagamika amajosi bakanga kumva. Ariko wabihanganiye imyaka myinshi, ubahamisha umwuka wawe wavugiraga mu bahanuzi bawe, ariko banga gutega amatwi. Icyo cyatumye ubahana mu maboko y'amahanga yo mu gihugu. Ariko kubw'imbabazi zawe nyinshi ntiwabatsembaga rwose, kandi ntiwabataga, kuko uri Imana y'imbabazi n'ibambe. Nuko rero Mana yacu, Mana nkuru ikomeye itera ubwoba, ikomeza gusosezerana ikagira ibambe, ntukerense imiruho yose twagize n'abami bacu n'abatware bacu n'abatambyi bacu n'abahanuzi bacu n'abasogokuruza n'ubwoko bwawe bwose uhereye ku ngoma z'abami bashuri ukageza ubu. Ariko mu byatubagaho byose wowe warakiranukaga, kuko wakoraga ibitunganye, ariko twebwe tugakora ibibi. Kandi n'abami bacu n'abatware bacu n'abatambyi bacu n'abasogokuruza ntibitondeye amategeko yawe, kandi ntibumvaga ibyo wategetse n'ibyo wabahamirije. Bari mu bwami bwabo bakabona kugira neza kwawe kwinshi, bakaba mu gihugu kigari kera cyane wabihereye. Ntibagukoreraga kandi ntibarekaga imirimo yabo mibi. None dore turabaretwa n'igihugu wahaye basi gukuruza ngo batungwe n'imbuto n'ibindi bintu byiza byo muri icyo gihugu tugihatswemo, kandi icyo gihugu gihesha inyungu abami washyiriyeho kudutegeka tuzi ibicumuro byacu, ndetse bafite n'ubutware ku mibiri yacu no ku matungo yacu uko bashaka. None dufite umubabaro cyane. Bimeze bityo byose, turasezerana isezerano ridakuka turyandike. Abatware bacu n'abalewi bacu n'abatambyi bacu barishyireho ikimenyetso. Abashyizeho ikimenyetso naba Nehemiya umuturushata mwene Hakariya na Sedakiya na Seraya na Azariya na Yeremiya na Pashuri na Amariya na Malikiya na Hatushi na Shebaniya na Maruki na Harimu na Merimoti na Obadia na Danieli na Ginetoni na Baruki na Meshuramu na Abia na Miamini na Mazia na Birugai na Shemaya. Aba bara batambyi, aba ariwe naba Yeshua mwene Azariya na Binui wo muri bene Henadadi na Kadimieri na bene wabo Shebaniya na Hodiya na Kerita na Peraya na Hanani na Mika na Rehobu
na Hashabiya na Kazur na Zakuri na Sherebiya na Shebaniya na Hodiya na Bani na Beninu. Abatware b'abantu naba Paroshi na Pahotimowabu na Elamu na Zatu na Bani na Buni na Azigadi na Bebayi na Adoniya na Bigivayi na Adini na Ateri na Hezekiya na Azuri na Hodiya na Hashumu na Besayi na Harifu na Noti na Nobayi na Magipiyashi na Mashuramu na Heziri na Mashezabeli na Zadoki na Yadua na Peratia na Hanani na Anaya na Hoseya na Hananiya na Hashubu na Haroheshi na Piriha na Shobeka na Rehumu na Hashabuna na Maseya na Ahiya na Hanani na Anani na Maruki na Harimu na Bana. Abantu bose n'abatambyi n'abarebe n'abakumirizi n'abatambyi n'abanitinimu n'abari bitandukanije mu mahanga yo mu bihugu bagatwarwa n'amategeko y'Imana n'abagore babo n'abahungu babo n'abakobwa babo, umuntu wese ujijutse akamenya ubwenge bafatanya n'imfura na bene wabo bishingira umuvumo n'indahiro ko bazajya bagendera mu mategeko y'Imana yatanzwe na Mose umugaragu w'Imana, bakitondera gusohoza ibyo Uwiteka umwami wacu Uwiteka umwami wacu yategetse byose no guca imanza kwe n'amateka ye, kandi yuko tutazashyingirana n'abanyamahanga bo muri icyo gihugu, kandi yuko abanyamahanga bo mu gihugu nibaza n'ibintu cyangwa ibyo kurya byose kugura ku munsi w'isabato tutazagura nabo ku munsi w'isabato cyangwa ku munsi mukuru, kandi yuko umwaka wa karindwi tuzaraza igihugu ihinga tugakorera tukarorera no kwishyuza umwenda wose, kandi twishyiriraho amategeko yo gutanga kimwe cya gatatu cya shekeli wo ku mwaka utashye byo gukoresha umurimo w'inzu y'Imana yacu n'iby'imitsima ihora iterekwa imbere y'Imana n'iby'amaturo y'ifidasiba guturwa n'iby'ibishyimbo byoswa bidasiba gutambwa n'iby'amasabato n'iby'imboneko z'amezi n'iby'iminsi mikuru yategetswe n'ibintu byera n'iby'ibitambo byo gukuraho ibyaha bihongererwa Abisirayeli n'iby'imirimo yose yo mu nzu y'Imana yacu, maze dufindira abatambyi n'abalewi n'abantu ngo tumenye uko bazajya batura amaturo y'inkwi ngo bajye bazizana mu nzu y'Imana yacu kwa mazu y'abasekuruza yari ari mu bihe byategetswe uko mwaka utashye. Izo nkwi nizo gucanwa ku cyotero cy'Uwiteka Imana yacu nk'uko byanditswe mu mategeko. Twemera no kuzana mu nzu y'Uwiteka umuganura w'ubutaka bwacu n'umuganura w'imbuto zose ziribwa z'ibiti by'amoko yose ku mwaka utashye, kandi no kuzana imfura z'abahungu bacu n'uburiza bw'amatungo yacu nk'uko byanditswe mu mategeko, uburiza bw'inka zacu n'ubw'intama zacu ngo tubuzane mu nzu y'Imana yacu tubishyire abatambyi bakora umurimo w'ubutambyi mu nzu y'Imana yacu, kandi tukajya tuzana umuganura w'irobe ryacu n'amaturo yacu azunguzwa n'imbuto ziribwa zo ku biti by'amoko yose na vino n'amavuta tukabizanira abatambyi mu byumba byo mu nzu y'Imana yacu tugahabareba kimwe mu icumi kibyeze mu butaka bwacu, kuko abarewe aribo bahawe kimwe mu icumi cy'imyaka iyo mu midugudu yose, kandi umutambyi mwene Aroni azajya aba hamwe n'abarewe uko bazajya bahabwa kimwe mu icumi, kandi abarewe nabo bazajya bazana kimwe mu icumi cya kimwe mu icumi babizane mu nzu y'Imana yacu babishyire mu byumba by'inzu ibikwamo by'ubutunzi. Abisirayeli n'abarewe bazajya bazana amaturo azunguzwa y'amasaka na vino n'amavuta babishyire mu byumba birimo ibintu by'ubuturo bwera bafatanyije n'abatambyi bakora umurimo w'ubutambyi n'abakomerezi n'abaririmbyi, kandi ntabwo tuzata inzu y'Imana yacu. Thank you.
tuhagarikira aha ngaha tubakomeza n'igice cya 11 bibaye ngombwa ko Nehemiya nayo gitabo cya Nehemiya ngicamo kabiri kuko nibirenga abashaka kubibona ku ma WhatsApp ni abenshi ntago bafite capacity mu matelefoni yabo ya bibaye ngombwa narinzi ko bitarenze isaha ariko bibaye byinshi reka mpagarikira nka ku bice 10 hanyuma turongera tuzongera duhere ku bice 11 na 12 na 13 bya Nehemiya Yesu aduhane umugisha.